Kigali cyangwa University of Kigali yatangiye muri 2013 nibwo yatangiye ikaba ifite intego zo gushyira impinduka cyane mu bijyanye n'isoko ry'umurimo gushyira abakozi bashoboye guhangana n'isoko ry'umurimo byaba gukora mvuga gushaka akazi bakakabona mu buryo buboroheye cyangwa si guhanga imirimo umwihariko wa Kaminuza ya Kigali ugaragarira cyane cyane mu myigishirize buriya abashinze Kaminuza ya Kigali bari bafite intego urumva ko ni kaminuza yigenga intego bari bafite yari yo kugaragaza itandukaniro n'izindi kaminuza zigenga zari zihari itandukaniro rigaragara cyane cyane riragaragara mu masomo itanga na masomo afite itandukaniro icyo ni kimwe ikindi cya kabiri n'abarimu bigisha muri kaminuza ya Kigali University of Kigali iyo urebye mwijanisha bijyanye n'ireme ry'uburezi cyane muri standard zitangwa na n'ikigo gisuzuma za kaminuza mu Rwanda dufite 41% ry'abarimu bose yufasha abarimu bose 41% n'abarimu bafite impamyabumenyi cyangwa impamyabumenyi zikirenga kandi muri standard tugenderaho ni 15%. Twari dufite 41% bigaragara ko kaminuza mu Rwanda nibyo ziragenda zigerageza kugira ngo zigeraho ariko Kaminuza ya Kigali niri kwisonga mu bijyanye n'ijanisha mu barimu bafite ubushobozi niri kwisonga mu Rwanda ko tufite 41%. Ikindi nakongeraho kijyanye n'itandukaniro Kaminuza ya Kigali ifite Kaminuza ya Kigali ifite abakozi bayo nabyita itandukaniro rigaragara kuko urasanga cyane abana b'abanyarwanda bifuza kujya kwiga mu mahanga ubwo rero Kaminuza ya Kigali yafashe intego yo kugira ngo aho kugira ngo umunyarwanda aje kwigira mu mahanga yakwigira noneho ikora ku buryo babarimu bajya gushakishwa hanze Kaminuza ya Kigali bazana uyu munsi yurebye mwijanisha rijanye n'abakozi mu bijyanye n'abanyamahanga n'abanyarwanda turi ku 31% y'abarimu abakozi b'abanyamahanga byumvikane ko ruwashaka kujya gushaka ubumenyi hanze nta mpamvu yanabona hano babarimu babahanga mu nashakisha hanze turabafite hano muri University of Kigali icyo ni kigaragaza itandukaniro n'andi makaminuza muri Kaminuza ya Kigali kaminuza igaragarira mu masomo itanga niho hagaragarira itandukaniro iyo urebye amasomo itanga amasomo ajyanye na nicyo twita certificates ni amasomo y'igihe kigufi ajyanye no kunoza umurimo wa buri munsi yemewe ku buryo mpuzamahanga nk'ubu Kaminuza ya Kigali ndavuga wenda mu Cyongereza yuvuze CPA biriya by'abaccountant public accountant bajyanye n'abaprofessional muri accounting ni Kaminuza ya Kigali ni yitraininga abakozi ba leta bose b'abaccountant mu turere mu mirenge muri za ministere muri za mu ntara ni Kaminuza ya Kigali ba training urumva rero niba leta itwizeye nka Kaminuza ya Kigali kutwohereza ba accountant bayo nuko yasanze ko Kaminuza ya Kigali ifite itandukaniro muri uwo murimo mu kunoza umurimo ujyanye na accounting wakomeza ukagera kuri cyo twita undergraduate cyangwa icyiciro cya mbere cya kaminuza usanga nanone naho dufite itandukaniro n'izindi kaminuza bitewe n'abo barimu bigisha n'amasomo yigishwa icya gatatu kimwe nongeraho ni graduate school ni masters yurebye masters dufite uko yubakitse mu buryo bufite itandukaniro n'izindi kaminuza nk'ubu rero tukaba twarasabye na programme ya doctorat twasabye nabwiye ko Kaminuza ya Kigali yatangiye muri 2013
ni kaminuza ikiri nayita itangiye vuba si vuba cyane ariko ni vuba mu myaka ugereranije n'izindi ariko aho tugeze abashinze kaminuza bafite intumbero yo gushyiraho kaminuza yuko kaminuza yakura ku buryo yagaragaza itandukaniro ku isoko ry'umurimo. Mu bijyanye rero n'abanyeshuri bishyurirwa n'ababyeyi cyangwa biyishyurira cyangwa bishyurirwa n'ababafasha kwishyura, utese kaminuza ifite ubuhe buryo bwo korohereza abo banyeshuri? Mu by'ukuri twishyura dukurikije isomo. Munyeshuri akigisomo akaryishyura. Yaramuka bigaragaye ko agize ikibazo akaza akaganira akagaragaza ikibazo cye, kaminuza imufasha kuba yakwishyura buhoro buhoro n'iryo somo ku buryo bitamuca intege ngo yabuze uko yishyura ngo biratuma ahagarika ishuri. Oya, kuko ba promoters ntabwo bashyize imbere ibijyanye n'amafaranga, bashyize imbere impinduka muri sosiyete nyarwanda, ndetse sosiyete yo mu karere na sosiyete nyafurika na sosiyete yo ku isi, impinduka ijyanye n'uburezi. Ubwo rero si amafaranga ashyizwe imbere, nubwo nayo ari ngombwa kugira ngo ubuzima bwa kaminuza bukorwe mu buryo nyabwo, ariko si yari imbere cyane. Byumvikane ko rero umunyeshuri wagira imbogamizi, kwe nk'ubuyobozi dufite inshingano zo kumufasha, yaba umubyeyi kuba yatubaza, yaba umwana kuba umunyeshuri yaba yatubaza. Nahisemo kaminuza ya Kigali no kubera imyigishirize ya kaminuza ya Kigali, uburezi itanga, uburezi bufite ireme umunyarwanda wese yakwifuza, ndetse ni n'uburyo ihereza amahirwe umuntu uwo ari we wese, yaba umukozi ufite akazi akora, kuko ifite itanga programu ya kumanywa ikigisha nimugoroba ndetse ikigisha no muri weekend. So umuntu wari wese umwanya yaba afite yabashobora kuri kaminuza ya Kigali, nanjye niyo mpamvu nahisemo kuza kwiga kubera ko hatanga ayo mahirwe yose. Ikijyanye no kwishyura hano, nibyo koko kaminuza nyinshi zishyura amafaranga menshi, ariko kaminuza ya Kigali yo ifite uburyo bwo kwishyura yorohereza buri muntu wese, aho twishyura muri instrument cyangwa se mu byiciro. Aho nago utaranishyura amafaranga ya mbere nago ushobora kubuza gukora ikizamini, kuvuga ngo ushobora kuza kugiye gukora ikizamini bwo gusaba kwishyura, kuko bagenda bayakata mu bice ku buryo bohereza buri muntu wese, ku buryo umuntu ari wese bitamugora kwishyura. Ni izihe gahunda mufite kugira ngo ejo nibura dusange University of Kigali iri ahantu mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu binabaye ngombwa ko mwakwagura amashami? Ni kaminuza ntoya ariko bisa nk'aho muri Musanze na hano gahunda zo kwagura kumurimo kutanga abakozi hanze ku isoko. Target yanyu harabusa mukasanga n'abana bigaho mu gihugu, ariko yanamuka sohotse igihugu ujya mu kindi gihugu, wenda tubwiye East African Community, ugasanga ntagashobora gukompeta n'abo banyeshuri bo mu bindi bihugu. Mwe wenda mufite muri iyo. Muri 2015 yatangiye ishami rya Musanze. Itangira ishami rya Musanze, impamvu ni iyihe kujya Musanze? Nayo kwari kugira ngo yegereze uburezi ku bantu bose, muri gahunda y'uburezi kuri bose, kubegereza uburezi. Gahunda dufite rero nka University of Kigali niyo kugerageza ku buryo bushoboka aho twashyira amashami kugira ngo ubuyobozi uburezi bugere ku banyarwanda bose muri za mu ntara zose. Iyo niyo gahunda dufite. Byumvikane rero ko ntabwo twakora ngo ni ugupfa kujya mu ntara habanza inyigo. Inyigo rero zigomba gukorwa, hari aho zigenda zikorwa kugira ngo turebe niba twashyirayo andi mashami. Ubu rero dufite gahunda yo kwagura tujyana mu zindi ntara. Ku bijyanye n'abanyeshuri bacu ku isoko ry'umurimo, bahagaze neza, amakuru turayafite, bahagaze neza, barakora neza, ni abantu bihangiye imirimo, ni abantu aho bakora barakora neza. Ubwo rero mu bijyanye no guhangana ku isoko ry'umurimo turacyahagaze neza cyane. Ubu turi kwakira abanyeshuri bashyashya. Abanyeshuri bashyashya rero turabatumiye baze biyandikishe, turacyabandika muri ukwezi kwa gatanu, ubundi tugira intake yo mu kwa cyenda, tukagira iyo mu kwa mbere, tukagira n'iyo mu kwa gatanu. Ubu rero mu mwaka abanyeshuri biyandikisha gatatu. Ubu rero abari kwiyandikisha ni abo mu gutangira muri ukwezi kwa gatanu.
nushobora kuba ndi kumwe na mugenzi wanje wenda arakora afite akazi katamwerohera kuba yaza kwiga ku manywa akayirivuga ati kajya gupagasa ariko wenda nshobora kujya kwiga ku mugoroba cyangwa se nige muri weekend tujya tubona mu zindi universities mwebe nka University of Kigali hamwarateganyijwe uburyo bw'abantu bashobora kuza kwigiramo nkuko dufite izo index eshatu mu kwa cyenda mu kwa mbere mu kwa gatanu byose ni mu rwego rwo korohereza umunyeshuri ushoje high school ye akaba atarabona uburyo bwo kuza kwiga gacikanirwa no kwa cyenda ntacikanwe no mu kwa mbere ese mu kwa mbere aracikanwe ntacikanwe no mu kwa gatanu mbese ntarangiza uwo mwaka wose ategereje hanze ategereje kugira ngo azaze kwiga icyo niko tubigenze ikindi nanone cyo warubajije nibyo tuzi neza ko umunyeshuri ashobora kwibeshaho akishyurira amashuri si umunyeshuri wenyine tuzi neza mu mateka twahuye nawe mu Rwanda usanga hari abantu bato bibe babeshejeho imiryango yabo kandi bibeshaho ibyo rero byatumye kaminuza ya Kigali ibitekereza iravuga iti harushobora kwiga mu gitondo harushobora kwiga nimugoroba harushobora no kwiga muri weekend niba akorera kure ashobora kuzana kigabo muri weekend izo gahunda zose zo zirahari zo korohereza buri muntu wese mu bijyanye n'imyigire ye